Yes, ndagusuhuje nanone ngo hayi kaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nkuko bisanzwe kaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru nanone ndabizi abari abataramu bacu baba gikomeza kubana natwe batajya bava hano kuri Rwanda Paparazzi TV amakuru tubazanira yose ntabwo ajya bacika baba araho ngaho bari tayari guhita bakora ibishoboka byose kugira ngo badufashe muri kano kazi gusharinga amakuru mu gihe bamaze kuyumva ni byiza cyane ko mubikora ni mwebwe basangira ngendo beza ndetse babataramu duhorana niba ufata uwo musada wawe izo mbaraga zawe ukabasha ugasharinga ayo makuru uri umuntu w'umusaza cyane kandi dukwiye kuba twemera nk'umutaramu ngayo nguko rero reka duhe ikaze abantu bose batabakihagera hano ari ubwa mbere mbere ya byose tubakiza kubasaba kudukorera share ndetse no kudukandira kuri subscribe iyo umaze gukanda subscribe ureba no ku ruhande ko hari inzogera noneho iyo nzogera iyo ikanzeho ihora ikwibutsa amasaha nyayo yo mugomba kujya mukurikiraniraho amakuru ya Rwanda Paparazzi TV niko biba bimeze mubikore vuba vuba noneho ubundi tubashe tujye mu makuru tuyarambure neza tubanze tujye mu kibuga cy'imirwano muri Ukraine turebe inkuru ziri kuhavugwa ukuntu bimeze tubanze turebe inkuru ziri kuhavugwa ukuntu bimeze niba mwamaze kuba mwakanze mwese ubwo rero reka twihute cyane twinjire muri aya makuru reka duhere mu ngingo z'ingenzi nanone zigiye kuba zigize aya makuru dufatanyije twese abari hano ndizera ko muri tayari ngo tugende hano muri Crimea hongeye kuraswa amamizayiro menshi aturutse mu gihugu cya Ukraine nubwo aturutse mu gihugu cya Ukraine ni za mizayiro zigera muri zirindwi bakubise bakoresheje imbunda zirasakure noneho zirasa muri uyu mujyi wa Crimea nk'uko bigaragara ibi bisasu biguye mu birindiro by'ingabo z'Abarusiya ziri aho ngaho muri Crimea ndetse ubwo bari bakugerageje kubikubita biguye neza byari kuri tageti bikubita imodoka eshatu zari ziri hafi aho ngaho muri icyo kigo cy'ingabo z'Abarusiya muri Crimea biravugwa ko izi mizayiro nubwo zagerageje kuraswa hano muri Crimea ntabwo zigeze zigwa ku nyubako z'abandi bantu cyangwa z'abaturage ahubwo zagiye direct neza zigwa mu kigo cya gisirikare bikaba bivugwa ko izi mizayiro zavuye rwose mu gihugu cya Ukraine nubwo zavuyemo ntabwo nta musirikare n'umwe uremeza cyangwa se uruhande na rumwe rwari rwemeza yuko izi mizayiro zakubiswe muri Crimea ko zaba zarashwe n'ingabo z'abanya Ukraine cyangwa se iz'Abarusi gusa birazwi ibyo byamenyekanye twifashishije ibinyamakuru bitajya birya imboga bivugira aho nga byatangaje ko ibi bisasu bya mizayiro byavuye rwose ku butaka bwa Ukraine bikarinda bigwa hano muri Crimea ndetse binavugwa ko imbunda cyangwa se niba ari n'indege cyangwa niba ari izi za himaru zakoreshejwe zishobora kuba zari ziri ahantu nko muri Militipol niba zitari ziri muri Militipol zishobora kuba zari ziri muri Mykolaiv cyangwa Nikopol iki kinyamakuru gikomeza kivuga ko ubwo hari hagiye gutangira igenzurwa ku ruhande rw'Uburusiya bavuze ko bagomba kugera mbere na mbere aho ibi bisasu byaguye noneho kugira ngo babanze barebe niba koko ibi bisasu byaguye hano koko byaturutse muri Ukraine ndetse bakaba bavuga ko nanone aho byaturutse mu ruhande byaturutsemo bibasha kugwa hano muri Crimea bivuga ko nubundi harinzwe n'ingabo z'Abarusi aha rero niho hantu hagiye haburujijo ariko kandi hari uruhande rutarimo ingabo z'Abarusiya nka Nikopol ndetse na Mykolaiv
no kugeza ubu Kherson nayo ntangabo z'Abarusiya zirimo. Iyi mijyi ikomeza gushirwa mu majwi, birazwi ko n'ubundi ari ingabo z'abanya Ukraine ziharinze. Gusa ku ruhande rwa Ukraine tubazi iyo bakoze ikintu bavayo bakigamba bakavuga bati nibo babikoze, ariko kuri ubu nta kintu bigeze batangaza aribo bashobora kuba barashe muri Crimea. Gusa bikaba bigaragara ko mu kuharasa ibyo ari byo byose icyerekezo ngo izo mizayiro zavuyemo ni mu gice cya Militpol. Muri Militpol murabizi ko ari muri Zaporizhia, ariko mu majyepfo usa n'ugaruka kuri iyi nyanja ya Black Sea, kuko Militpol ikora kuri iyi nyanja ya Black Sea. Rero bikaba bivugwa ko abantu barashe muri Crimea bari bari hano muri Militpol, kandi muri Militpol ntabwo ingabo z'abanya Ukraine zihari. Cyakora uramutse uvuze nka Kherson cyangwa se Nikopol ndetse na Mykolaiv, ntabwo wabihakana cyane, kuko n'ubundi bo barahaturiye kugeza ubu ngubu. Rero wavuga yuko bashobora kuba cyangwa ibyo bisasu bya mizayiro bishobora kuba byavuye muri Kherson cyangwa Mykolaiv cyangwa Nikopol, ntabwo wabihakana cyane bitewe n'uko hose hari ingabo z'abanya Ukraine. Kandi ikindi cya kabiri tuba tugira ngo tunarebe no mu bintu byagiye bivugwa na mbere y'igihe n'ibi byose bitara, twagiye tubona ingabo z'abanya Ukraine ndetse n'abayobozi ba Ukraine bakubita agatoki ku kandi bavuga yuko Crimea itazigera igira amahoro na gatoya mu gihe Uburusiya bwakomeje kugenda bunafata ibice bindi bya Ukraine. Ndetse bakajya bavuga yuko kugira ngo Uburusiya azagire amahoro ari uko azaba yavuye ku butaka bwa Ukraine agasubirayo. Ngo igihe bazaba gihari, ubwo ni ukuvuga ngo Ukraine izahora ivuga yuko Crimea nayo ari iyayo, ndetse mu byo baba bashaka kuba nabyo bagaruza mu gihe amahirwe yaba basekeye, bavuga ko na Crimea bahita bayanjama bagatangira gushaka kuyaka Umurusi. Ariko ibi byo biba biri nka sakirirego, kubera ko kuva muri 2014 iyi Crimea yagiye mu maboko y'ingabo z'Abarusi, ndetse banahise bakora ibishoboka byose banubaka n'ikiraro kibahuza, dore ko nta kiraro cyabaga gihari cyavuga mu Burusiya kigahita kiza hano muri Crimea. Ari nayo mpamvu bakoze ibishoboka byose kucyubaka vuba na bwangu. Ndetse mu mezi ashize nibwo ingabo z'abanya Ukraine zagerageje gukora igikorwa wakuvuga ngo ni cy'ubutuju cyangwa cy'ubukizi bwa nabi, bagerageje gushaka gucamo kabiri iki kiraro cya Crimea. Ndetse nanone byaje kumenyekana ko byari byakozwe na Ukraine, ndetse bari banifashishije n'inzobere ngo zo mu Bwongereza arizo zageragezaga kubaha uburyo bushoboka cyane ukuntu basenya iki kiraro cya Crimea. Rero niyo mpamvu wumva yuko no kugeza ubu ngubu ibyabaye hano muri Crimea mu kurasa mu kigo cya gisirikare cyabo byanze bikunze utajya kure cyane n'uwaba ari kuvuga yuko byaba byakozwe na Ukraine. Yego, Ukraine ntirabyemera, ariko kandi ntabwo wanajya na kure yabyo kuvuga ko Ukraine yaba atariyo yaba yanagerageje kurasa muri Crimea. Ndetse biranashoboka ko banaharasa bari muri Kherson cyangwa muri Mykolaiv cyangwa Nikopol. Kugeza ubu byakomeje kuba urujijo, nta muntu nta ruhande na rumwe ruri kwemera ko ari rwo rwabikoze. Ariko kandi mu cyerekezo bevuga yuko ibi bisasu byavuye muri Militpol, kandi Militpol ntabwo mu by'ukuri iragerwamo n'ingabo z'abanya Ukraine. Ngayo nguko rero, reka nanone mbajyane muri Donetsk ndetse na Luhansk. Ntabwo nasoza aya makuru ntari naba kubajyana muri ibyo bice. Ngo tubabwire ukuntu hameze n'imirwano, numvise ko yiyongereye cyane. Turi kumwe, reka tugaruke mu kanya.